Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka uhoraho abahe umugisha abarinde, uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo, umwami nyiringoma, umwami nyiribihe, abahe umugisha abamukishiriza mu maso ye, abagirire neza, usumba byose, uhoraho ise ubifite imyuka byose, abahe umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Uyu munsi ngiye gukora ikiganiro nyigisho kijyanye n'uburyo umuziki uvura. Nanze kunyuzamo ikindi kugira ngo rofili cyangwa akadodo gafatanya ikiganiro n'ikindi, inyigisho ikagenda neza kadacika. Rero aha hantu usibye no kuba umuziki uvura, usibye no kuba wawivuza, ariko wawuvuza n'umwana wawe igihe afite depression, igihe umwana wawe ubona afite ikibazo. Ntabwo tujya duha umuziki umwanya ukwiye mu buzima bwacu, nyamara ariko ni ikintu gikomeye cyane cyane cyane. Rero nkaba ngira ngo mbahugurire kuba mwakora uko mushoboye iyi nyigisho mukayisubiramo inshuro nyinshi zishoboka, hari ikintu muzamenyamo. Niba hariho umwami uterwa n'umwuka mubi ngo uvuye ku Uwiteka nk'uko byanditse, ibyo ngibyo biri murabizi aho byanditse nk'uko ejo nabivuze, ngo umwuka mubi wavuga ku Uwiteka ngo ugahanga kuri Sawuli, ngo hanyuma Dawidi yacurangaga ukamuvaho. Ibyo Dawidi yacurangaga ntabwo ari uko byari birimo umwuka wirukana wa wundi, ahubwo ni uko wa wundi yabyumviragaho, wa mwuka wabaga wafashe wa wundi ugasohoka. Niba mwumva ngo mwaba mwumvishe neza ko hari igihe biba bihagije kugira ngo n'umwuka mubi ukuriho nushyiraho indirimbo runaka umwuka ugende. Niyo mpamvu nemera yuko no kuririmba indirimbo zisingiza uhoraho bigira umumaro ukomeye cyane, bigira umumaro ukomeye cyane. Indirimbo ni ikintu gikomeye, utabyemera yaba ari umusazi. Ejo twari twagarukiye ku ijambo rivuga tuti ni uko nguko sisiteme y'imitekerereze y'umuntu, sisiteme y'imitekerereze yo hagati, sisiteme nerve centrale, ibasha gusobanukirwa no kudekoda, kujora no kumenya fréquence za stimuli cyangwa stimuli sonore zakiriwe. Aha rero tugiye kureba icyo bita importance de la conduction osseuse, iyi conductivité izamukira mu magufwa cyangwa ica mu rukanka rwacu, ikabasha gutuma twumva umuziki no mu bundi buryo. Hari ikintu kibatangaza cyane, uburyo amagufwa yumva, amagufwa yacu arumva. Iyo uvuga ngo nagize ibahigera mu magufwa, se amagufwa niba atumva kuki? Iyo bakuvunye igufwa se ntubyumva? Igufwa iyo ribabaye wababara. Ariko aribyo tugiye kureba bitandukanye n'ibyo ngibyo. Gusa ikintu nababwira uyu munsi, namvaga mfite akantu k'umuhuguro gatoya navuga kuri acheminement personnel vers la perfection spirituelle, uburyo bw'imigendere y'umuntu ku giti cye yerekeza mu nzira y'umucyo uhoraho mu buryo bw'umwuka. Ni gute? Mu bihe turimo muri kino gihe, turi mu bihe biruhije. Ibi bihe biruhije, uyu mwaka wa 2021 mu nzira ya spiritualité cyangwa mu nzira y'inyigisho z'umwuka,
uyu ni umwaka wiswe umwaka w'akagambane, l'année de la trahison. Ngiye kubabwira ikintu cyumve neza. Uyu ni umwaka umubyeyi azagambaniramo umwana. Uyu ni umwaka umwana azagambanira umubyeyi. Uyu ni umwaka umugabo azagambanira umugore. Uyu ni umwaka umugore azagambanira umugabo. Mu ngo, mu bantu, mu miryango, ubuhemu bwo mu rwego rwo hejuru muri uyu mwaka. Ibyo birabera iki? Birabera kugira ngo nyuma ya jenoside abantu barashakanye, ariko buriya abantu muri kiriya gihe bashakanye bafite byinshi bibatandukanyije, ntivuze nkizi. Hanyuma ibyo byinshi bibatandukanyije, hariho bamwe bari barijanditse, hariho abandi batijanditse, hariho bamwe bari barishimiye ibyago by'abandi se, harimo bamwe bagendanye n'inkozi z'ibibi, hariho bamwe babanye nazo, harimo bamwe babaye inkozi z'ibibi, hariho abandi bari mu bindi bice bitandukanye, buri wese afite uko yagendaga. Nyuma ya jenoside rero hakagombye kubaho, muribuka ko habayeho igihe cy'ububyutse cyane, abantu bagasenga cyane, ugumva abantu bashimiraga Imana, bagiraga gute, ariko ubwo bubyutse buza kuzima kubera yuko ikirukansaga abantu cyari kivuyeho. Nyuma rero nibwo wa muntu ishusho yari afite muri cya gihe kibi cya jenoside yongeye imugarukamo, ariko abana nayo atayerekana. Uyu munsi rero kuko intorezo igezwe ku giti, hari byinshi bigiye gushwanyuka. Ibyo byinshi bigiye gushwanyuka bizaterwa n'akagambane umuntu azakorera mugenzi we. Abantu bagiye kugambana. Bavandimwe, ibi ngibi mbabwira muraje mubibone. Seriously muraje mubibone. Ubu ngubu ingo zigiye gusenyuka, bamwe iburyo abandi ibumoso. Hanyuma ababyeyi batandukanye n'abana, bamwe hariya abandi hariya, kugira ngo buri wese igikorwa cye n'imyitwarire ye mu gihe cyashize imushyirwe ku mutwe. Kugira ngo icyo yambaye cya gihe gishize na nyuma yaho no kugeza uyu munsi kigaragara icyo ari cyo. Hari ijambo bavuga ngo ibya nyuma bica amazuru. Uzi ubwenge yafata ku mazuru adacika. Ariko njye nakongeraho no gufata n'umunwa, cyane cyane ko babahaye n'ikibyoroshya cy'agapfukamunwa. Ibya nyuma bica amazuru, kandi nubona impangu irimo ibintu bihanguka bigira gute, jya wigira hirya, urakora iki aho ngaho? Utaze wihurura, urahurura mu biki, urahutera mu biki, urinde, uravahe, urajya he? Niba umwana w'Imana ugiye ugenda mu bintu nk'ibyo ujya hehe? Rero akagambane kuba kaje muri kino gihe ni umwuka uje kwerekana buri muntu uwo ari we wese. Akagambane ni imbaraga zigaragaza umuntu uwo ari we. Ushobora kubana n'umuntu imyaka 20 ukaba uzi ko ari marayika, ariko umunsi yakugambane nibwo uzamenya uwo ari we. Sasa aho ngaho nibwo isura ye nyayo ya wa wundi yari we mbere igaragara. Uyu ni umwaka tuzahora twibuka ngo bazirunge zange zibe isogo. Twikomereze. Tugiye kureba importance de la conduction osseuse. Iyi conductivité izamukira mu magufwa. Hejuru twagiye tuvuga mu ncamake akamaro k'ugutwi ukwakira stimuli sonore,
iri muri audition. Ntabwo tugomba kwibagirwa yuko ijwi cyangwa se le son, imyubakire y'ijwi ni ondulation. Izo ondulation rero zishobora kwinjizwa mu muntu biciye mu magufwa byahindutse vibration. Mu gihe iri jwi ryacaga mu matwi, hakabaho transmission à travers les fluides, bigaca mu gutwi. Ariko noneho hariho n'icyo bita transmission cyangwa se icyo navuga ngo yego ni transmission osseuse de vibration, imenyeganyego. Ondulation ntabwo inyuburugushu igenda ibintu byagekaraga. Ahangaha rero les ondes zishobora guca muri kwa gutwi zikaba transmis cyangwa zigahabwa ugutwi na nyirako biciye muri za fluide akabasha kumva. Ariko noneho hari n'uburyo izi onde ubwazo nazo zigenera cyangwa zibyara vibration. Za vibration zo zigakora ku magufwa, amagufwa nayo akumva bya bindi yakagombye kumvirwa mu gutwi. Turaje tubirebe. Umuhanga witwa Tomatis yakunze guhakana yuko ijwi ryahinduka ijwi nka vibration rishobora guhinduka mu mouvement mécanique cyangwa igikorwa kiri mécanique kikajya kuri chaîne osculaire kugeza ubwo kibasha kwinjira mu muntu giciye mu rwunge rw'amagufwa. Ya membrane tympanique, ka kantu k'akenda kameze nk'akenda kameze nk'agahu gatoya kaba kuri tempa, karavibra iyo kakiriye ijwi. Muri kwa kuvibra gahita gakurura directement, mu kuvibra kwako gahita gakurura romarito. Ariko noneho kwa guhindurwa kw'ijwi riva muri vibration rijya guhinduka mécanique, ntabwo byaba hatabayeho imyiburungushure cyangwa distorsion. Ni nayo mpamvu, ni no kubera ko amakuru aba aje byasaba ko ahindurwa muri serwakira y'ibintu bitemba biri mu gutwi hagati. Nibyo icyo gihe byasaba. Niyo mpamvu rero Tomatis we avuga ati amajwi ashobora kwakirwa n'amagufwa gusa, akabyita gutyo. Ati noneho tempa, ingoma y'ugutwi ikaba nka diapason. Tempa ikaba nk'akantu bya bindi biciyeho kakanyeganyega kagahita kabihereza amagufwa, ariko kakabihereza igufwa riri hafi aho ngaho ya tempa. Turabireba gute rero? Iyo bavuga ngo urwunge rw'amagufwa, utwo tugufwa dutoya, ngo ntabwo twaba twambutsa ijwi ngo duhe ugutwi ko hagati kumva ijwi biciye mu rukanka rw'amagufwa rw'umutwe, haba havuzwe ikindi kintu. Kubera yuko inyama zigize marito nizo zikontorora tension ya membrane tympanique, naho inyama cyangwa se imyakura igize etrier yo ituma
habaho kuringaniza pression za liquide labyrinthique, ibitembe bijya muri bya byumba bitagira ingano labyrinthe. Iyo myumvire y'ijwi rije rigaca mu magufwa irashamaje, iratangaje, kuko ibi ngibi bituma ubasha gusobanukirwa ukuntu umuntu utumva neza cyangwa w'igipfamatwi ushobora gucuranga ugashyiramo volume ijya kuba nyinshi, ukabona wa muntu utumva abashije kukubwira ngo hari umuziki, ukabona arakwereka kubyina ati, cyangwa se yaba atumva ariko abasha kuvuga ati muzishyizemo umuziki, wamucira amarenga turabona umuziki urumva umeze ute, akavuga tumeze neza, ukabona arabyina. Noneho ukibaza utese uyu nguyu uko atumva umuziki awumviye hehe? Ni ibidunda koko nko kuba ubivuze, ni ibidunda gute? Ibi ngibi bisobanura utuntu tumeze nka nyiramubande umuntu ajya yumva mu mubiri hirya no hino na fréquence yatwo gute. Umuziki cyangwa ijwi bitewe n'imbaraga ufite ushobora kumvira ahantu hatandukanye ku mubiri wawe, ahantu kandi runaka. Ngira ngo mujya mwumva nk'ibigeze ahantu niyo waba upfutse amatwi, wagera ahantu bashyizemo umuziki wa basse mwinshi cyane ukabyumvira mu gatuza. Bijya mu gatuza kubera iki? Nabizi ko imiziki iki gihe imyinshi iri muri basse, bacurangira muri basse. Ariko nanone iyo ugiye ahantu hari ibyo bacuranga cyangwa umuziki utyaye uri aigu, ubyumvira mu mutwe niyo waba uri igipfamatwi, birakubita ukabyumvira mu mutwe, yaba bivuga ngo bum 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 ukabyumvira mu gatuza. Iyo ngiyo ni resonance iba localize bitewe n'ubwoko bw'umuziki uwo ariwo. Iyo resonance ikaba localize au niveau de la poitrine, hano mu gatuza cyangwa se mu mutwe, bitewe n'ubwo bwoko, niba ari umuziki uri basse, niba se ari uri aigu, donc wa solo uri hejuru. Hanyuma rero ahangaha murumva yuko amagufwa, nicyo nashaka gusobanura, amagufwa yacu ashobora kumva umuziki. Umuziki umwe tukawumvira mu gatuza bitewe n'uko uri basse, undi uri hejuru tukawumvira hehe? Mu mutwe. Nicyo nababwiraga nti ni ibintu bitangaje, kuko n'umuntu w'igipfamatwi hari uburyo abasha kumva umuziki, bibaho. Aha rero tugiye kureba tekinike zitandukanye zo kuvuza umuziki. Tugiye kureba tekinike zo kuvuza umuziki zitandukanye ziriho ubu ngubu. Hano turakoresha classification ndumva yaratanzwe n'umudokiteri yitwa Edith Lecour. Izi tekinike zifata umuziki nk'umuhuza w'umuvuzi n'umuvurwa, cyangwa se z'umuganga n'umurwayi, mu cyitwa psychanalyse, mu kuvura indwara zijyanye n'imitekerereze cyangwa indwara zo mu mutwe. Ibi byabayeho kuva ryari iyi tekinike? Ibi byatangiye cyane cyane mu Bufaransa mu myaka yo mu 1960, ndetse no muri 1975. Hagati aho ngaho niho
igezweho cyane. Ahangaha niho haje ibyerekezo bibiri by'ubuvuzi bw'umuziki, cyangwa impande ebyiri z'ubuvuzi bw'umuziki. Izo mpande ebyiri ni izihe? Uruhande rwa mbere ni tekinike ishingiye ku kumva umuziki, kuwumva. Iki ngiki nicyo bita musicotherapy passive, kwicara ukumva wiyicariye aho ngaho bakakuvura gutyo. Hakabaho n'indi tekinike ya kabiri rero, yo ishingiye ku cyitwa musicotherapy active. Ahangaha iyi musicotherapy active yo iteye ite? Bakuvuza umuziki bakunyujije mu muziki. Bakunyuza mu muziki gute? Bakwigisha umuziki. Ahangaha baguhera hasi bakakujyana mu kukwigisha urugero nka solfège ho gatoya, hama bakakwigisha gucuranga, bakakwigisha basse, bakakwigisha solo, bakakwigisha iki, amanota. Hanyuma uko wiga wowe uza kwihitiramo ubwoko bw'umuziki urimo wiga bugufasha. Buriya iyo ufashe umuntu ucuranga za gitari w'umuhanga, hari gitari afata ukabona ko ayicurangana ubuhanga yize, ibyo yigishijwe. Hari na gitari yindi afata ukabona ko yo iri nka we, iyo ayifashe aba umwe nayo. Icyo gihe niba ari gitari solo, uramenya wa muntu akunda amajwi ari aigu, donc apika ku bwonko no kuri boîte crânienne. Wa undi ukoresha gitare basse, perception extrasensorielle ziri imyumvire ye cyane ibitagaragara iri mu gatuza. Uwo nguwo ukoresha agatuza ari plus emotif, ayoborwa n'amarangamutima cyane. Wa wundi biri mu mutwe we abasha gutekereza. Uwumvira umuziki mu mutwe abasha gutekereza, agategeka ibintu. Aho ngaho abo bantu babiri uhita umenya directement niba umuntu akunda gitare basse cyangwa solo. Uzarebe abantu bakunda gitare basse bakunda ibintu bidunda, byadunda nawe akadunda, niyo byaba bitavuga nawe ukabona ari nuko yagiye. Wa wundi ukunda gitari solo we urakubita umuziki akawumvira ahantu ukabona yagiye ahantu arimo arimo arawuguta, arimo arawunywa, arimo arawurya, arimo arawunyuguza, arimo arawuza. Ni mu gihe wa wundi we aba biba bikubita akijogonyora, akiyaka ibintu by'imbaraga mbi bimurimo akoresheje kwijogonyora cyangwa se kubyina. Burya kubyina no kwijogonyora, utera amaboko hirya utera hino, wumva ufite usa nk'uwiyaka ibintu byari byagufasha. Yamara kubyina yabize icyo ukabona aguwe neza, ukabona yagiye, ukabona umujinya yari afite urashize, ukabona abaye umuntu. Ako karagaciyemo. Habaho rero na méthode à base d'audition musicale. Iyi méthode rero yo kuteye bakoresha uduce tw'indirimbo dutoya tutari tureture, kugira ngo barebe yuko uri aho ngaho barimo kutwumvisha yahinduka. Umuntu niba yicaye aho ngaho atameze neza unabibona, ukaza ugafata indirimbo ya orchestre Abamararungu, burya urugo rw'umugabo burya urugo ni umugabo n'ubwoko bwo bakambwa biruhije, nuko akakureba ukabona nta gahindutse, ugahita ukubitamo impara. Nakugereranyije n'urukundo, ukabona arakurebye, ukabona arinyoje. Ugafata kandi ka referoze, wijite mama
ukabona araguseta ati nguyu we numva ugahita ufata akandi ka ubwo nagiye kumuvuga kuko mukunda ka nkuru nziza naragukunze rurakeba aha ukabona ahise agwamo ukabona ahise yifata ukuntu ukabona ahise yegama ubwo ukamenya uti naho ugahita umenya ko n'ikibazo afite kiri exprime kivugiwe muri iyo ndirimbo ise igishyira hanze ubashije kubaka ikiraro hagati y'uwo nguwo n'umuziki umenya iki murimo ukoresheje twa tuntu tw'umuziki dutandukanye ugiye umwumvisha kugeza ubwo waje kugwa ukamufata hari n'igihe wakoresha ibyo ngibyo byose bikanga ugashyiramo instrumentale ugashyiramo ukabona nahise bakwereka ko ari aho ngaho yashakaga pardon ahangaha uhita umenya ikibazo afite wa muziki rero iyo umaze kumenya umuziki uri ya identification iguha kubasha gukora icyo bita induction de modification du comportement aho ngaho tubona uko umujera uko umufata tekinike zihariye za buri muntu navuga nuko ikintu cyangombwa uba ugomba guhindura imimerere n'imyitwarire y'uri aho ngaho y'uwo nguwo w'umurwayi ukoresheje kumwumvisha indirimbo runaka watoranyije ariko ukaba wamushyize n'ahantu umuntu ashobora kumvira umuziki yirekuye atuje uwo muziki ugomba kuba ujyanye na email y'uwo muntu n'ukuntu ameze niba yishimye niba ababaye niba afite agahinda niba se ajunjamye gutyo ni ibintu bikomeye gukora ku muntu wihebye ukamucurangira umuziki ushimishije ahubwo ntabwo bishobora kugenda ni nk'uko nanone umuziki ugenda gahoro kandi uteye agahinda udashobora kuwucurangira umuntu wishimye urimo no kunyeganyega cyane ushaka no kubyina hari umuhanga witwa Jacques Jost wavuze ko ushobora gukoresha we yavuze ko ushobora gukoresha ubwoko bw'indirimbo ubutatu butandukanye n'ubuhe ushobora gukoresha umuziki ujyanye n'imimerere y'umurwayi muri uwo mwanya arishimye wimuha ibiteye agahinda arababaye wimuha ibimushimisha no ugomba gushyiramo umuziki ujyanye n'uko uwo muntu ameze mu mutima kugira ngo ubashe kumutusha ikintu cya mbere kiba gikomeye aha ngaha ni ukumutusha kumukora ukoresheje umuziki wawushyiramo ukabona umukozeho inzira ya kabiri ni ukumushyiriramo umuziki bita ikinya cyangwa no setemboroso di cyangwa witwa neutralism igice cya gatatu cyangwa yego umuziki wa gatatu ushobora gukoresha ni umuziki ujyanye n'umuti ushaka guha uwo muntu ni umuziki ujyanye n'ubuvuzi ushaka guha uwo muntu izi nzira uko ari eshatu iyo umaze kuzimetiriza neza nta muntu ukugera imbere ngo akunanire muri tekinike za groupe ho hari tekinike individuelle ukoresha ku muntu ku giti cye iyo ari benshi ukora ku buryo ushaka ubwisanzure bwa buri muntu aho ngaho kandi ukora ku buryo
umuntu avugira muri wa muziki. Ahangaha umuziki uba mushyiguzi, uba oya ntabwo ari mushyiguzi, ni siporo, uba inkunga ituma wa wundi uri aho ngaho agira icyo bita stimulation verbale, donc abasha kuvuga, ashyigurwa muri we. Wa muziki ukaba inkunga ituma stimulation verbale isohoka, yaba yaracecetse akabasha kuvuga. Aho ngaho ni naho ushobora gufata abantu benshi bicaye ahantu hamwe ukabumvisha indirimbo ebyiri zitandukanye, hanyuma ukababaza uti mwahisemo izihe, mwahisemo iyihe? Uko indirimbo ari ebyiri uzasanga igice kimwe cyahisemo ya ndirimbo ya mbere, ikindi se cyahisemo ya yindi ya kabiri. Ahangaha igice kimwe indirimbo cyahisemo irerekana ikibazo bafite. Donc ibi ngibi bituma habaho un début d'échange avec le thérapeute. Ni ukuvuga ngo wowe urimo kumuvura, urimo uvura iyo groupe yose, ni abantu 7, ni abantu 8, ubumvishije indirimbo ebyiri icyarimwe, ukizemo iya mbere, ukizemo iya kabiri, hamubwiye buri muntu uti nyandikira ku gapapuro iyo wahisemo. Ugasanga 3 bahisemo izi ngizi, 2 bahisemo iyi ngiyi, abandi 3 bavuze ko nta nimwe bahisemo. Ababa bafite ikibazo gikomeye niba abandi batagize nimwe bakunda muri izo ngizo, biba bigusaba kuba très souple, kumenya uko bigendamo kugira ngo bashe kubatusha no kubasha gukora ya stimulation verbale. Hano rero tukareba n'icyo bita méthode de pédagogie musicale appliquée à la musicothérapie. Iyi ngiyi rero niyo bita musicothérapie active, uburyo bwo kuvura ukoresheje umuziki kandi buri active cyane. Iyi méthode de pédagogie musicale appliquée à la musicothérapie nayo irakora cyane. Ufata aba bantu batameze neza nyine mu mitekerereze, ukagenda ubigisha umuziki gahoro gahoro, noneho bo bakazatangira kuvuga no gutangira kuvuga gusa. Urugero, uzanye umuntu ujunjamye utavuga, ugatangira kugenda umwigisha umuziki gahoro gahoro. Ntabwo ari ngombwa ko muri cya gihe umwigisha umubwira ngo sibyo, musaba gusubiza ngo yego, nka bya bindi nabonye abantu bigisha ijambo rye bakavuga ngo vuga ngo yego, abikuvugisha ku ngufu, icyo bita auto suggestion. Hoya uyu nguyu iyo umuvura umwigisha umuziki, ujya hariya ukavuga nk'umuntu udakeneye yuko bavuga ngo yego cyangwa oya. Donc ugira icyo bita attitude neutre. Iki kintu ni ngombwa ku muvuzi aho ava akagera. Iyo udafite attitude neutre ntabwo ushobora kuba umuvuzi mu bintu byose wavura ku isi. Iyo neutralité niyo iguha gupereseva cyangwa kumenya umurwayi wawe arwaye ate, arwaye iki. Niba turutse hariya ukabuzi yuko bakunda gusara, ugahita uvuga ngo directement ubu ngubu ashobora kuba yasaze kuba ari ko basara, aho ngaho tife fausse route. Nubwo hariho indwara ziri héréditaire ziva mu miryango, ariko wihita ugeneraliza. Icyo ngicyo muri philosophie scolastique bakita généralisation abusive. Habamo icyo bita la majeure, la mineure et la conclusion, cyangwa se la mineure, la majeure et la conclusion. Kuvuga ngo tout homme est mortel, or vous êtes un homme, donc vous êtes mortel. Iyo ni généralisation abusive.
uriya aturukamo muri wa muryango w'abantu barwana, uriya yarwanya ubwo akomeretse kandi wenda ni igare rimugushije. Muri diagnostic z'abaganga biba ngombwa yuko ubaza umurwayi niba iwabo nta ndwara runaka bakunda kurwara, uba urimo ushakisha, ariko ntabwo ugomba kudefinisa a priori ngo ngo buriya bwaje iriya ngo buriya ngo azanywe n'ibi. No, attitude neutre ni ngombwa kuri buri muvuzi aho ava akagera. N'umuntu wese uvuga ko avuga iby'Imana ntabwo aba akwiye guca urubanza hakiri kare. Izo za prejije usanga umuntu afite prejije nyinshi muri we nizo zimuyobora, kandi prejije ziyobora n'amarangamutima zikayobora n'ibyiyumviro. Donc le côté affectif et le côté émotionnel byose biba byarafashwe n'izo prejije. Izo prejije ziva muri croyance limitante, mu myemerere ifunganye y'amadini n'ibindi n'ibindi. Ahangaha uyu muntu umwigisha umuziki uri hariya, uvuga, wigisha, usobanura, udakeneye son avis, udakeneye icyo abitekerezaho. Uyu muntu nazajya kuvuga azavugira mu muziki. Ahangaha wateruye ibitekerezo bye ubivana mu bujunjame, ibyo wagiye uvuga biza guterura imitekerereze ye bikayishyira mu muziki. Yatangira kuvuga, ashobora no gutangira avuga nabi ngo ibyo ngibyo wigishije by'iyo ngiyo ngo nta kigenda, ngo naba nabiriye. Ubwo uratsinze rero sasa n'umuvuzi. Aravuze nicyo washakaga, aravuze. Iyo nicyo bita début d'échange. Iyo début d'échange rero ibereye mu muziki. Noneho ahangaha ntabwo abantu baba bakivugira iruhande rw'umuziki, ahubwo baba bavugira mu muziki à travers la musique. Mu muziki mbere niho barimo muvugira, ni uburyo bwo kumusingira. Ahangaha ubikora nko guhuza abantu muri za groupe, mu dutsiko, kugira ngo umuntu atabona yuko ari we uri pointe wenyine. Nicyo groupe imara. Kuba muri benshi ubashyize hamwe ari benshi bituma nta wumva ko ari we wenyine bari kwerekezaho, akabona ko muri benshi, donc akabona ntiyumve ko ari we concerné cyane ngo ahite yiretracta yifunge. Ariko kuko muri benshi nk'abarwayi, buri murwayi araza kumva atari we bariho. Nanavuga arumva nta kibazo, avugire mu muziki, abe yasingiriwe, wowe nk'umuvuzi ube icyo washakaga ukigezeho. Ahangaha rero ushobora gutangira wigisha ku kintu bita rythme y'umuziki, ugakurikizaho la hauteur des sons, ubuzamure bw'amajwi, ugakurikizaho notion ya harmonie ndarugroupe, uburyo bw'imyumvikanire ihuye neza muri ka gatsiko. Ahangaha ni uburyo buri wese ku giti cye muri barwayi ari buze kuvuga avugiye mu muziki, ariko akaba donc il fait partie d'un tout. Nubwo avuze nka individu, iyo ni approche individuelle uba wakoze ku muntu atabizi kuko yibona muri groupe, ariko naza kuvuga aravuga nka individu ariko yiyumva muri groupe nanone, nyamara we wamufashe we ku giti cye wabashije kumusingira. Aha rero bituma umurwayi yibona muri groupe akirekura, yavuga akavugira mu muziki, ariko we nk'umuganga ukamusingira ari umwe. Uramwigisha ritme, uramwigisha amajwi azamuye, uramwigisha amanuye, uramwigisha uburyo muri groupe kuzuzanya bibamo bitewe noneho nuko bamwe bakunda biriya by'amajwi azamuye, n'abakunda basse, n'abakunda ritme, n'abakunda iki, ukaba washyiramo umuziki ubihuje byose, ukabona ya groupe yose irahagurutse.
iyo ni terapi. Urwo ni urushinge, urwo ni uruvuye mu isanzure, urwo ni uruvuye kuhoraho, ubwo ni ubuvuzi bw'ukuri. Ibi ngibi nta effet indésirable bigira. Twarapfuye kabisa. Iyo ubona baguha umuti bakandika ngo effet indésirable, iba ishobora kukubaho utifuza. Hari igihe ushobora kunywa ugafuruta, none wafuruse uhite ujya kureba umuganga uri hafi aho ngaho. Aha ngaha nta effet indésirable zibamo, nta dose nyinshi ibamo, ni neutralité du thérapeute, kuba udafite aho wegamiye n'aho ubogamiye, ushaka kuvura bikurimo nyabyo. Aha rero niho ngarukirije iki kiganiro. Ejo tuzareba icyitwa technique récente élaborée pour répondre aux besoins spécifiques de certains patients. Hari technique zashyizweho mu gihe cya vuba aha ngaha kugira ngo hasubizwe ibyo abarwayi bamwe na bamwe bakeneye byihariye. Aha rero niho harimo icyo bita méthode de nourrissage musical, uburyo bwo kugaburira umuntu mu muziki, hanyuma na consommation n'uburyo arya, jusqu'à la perception de l'œuvre, n'uburyo bwo kumva icyo kintu. Byose tuzabireba mu kiganiro cy'ejo. Bana buhoraho, Uwiteka abarinde kandi abahe umugisha. Mwibabara ibihe turimo n'ibibi ndabizi, ariko muhumure kandi mukomere. Uhoraho ari kumwe namwe. Mujugunye mwisanzure icyiza, mujugunye mu projete, mutere icumu ry'icyiza hakurya imbere yanyu, mutere murase umwambi w'urukundo, murase icumu ry'ineza, mucumitishe inkota y'urukundo, hanyuma bizabagarukira kandi bizabacumita kandi muzishima. Ariko abarimo bagaba ikibi, bana b'umubi, ndababwiza ukuri, mugiye guhura n'umwaka uvanze n'itaka. Ndabibahanuriye seriously, mugiye guhura n'umwaka uvanze n'itaka.